abagabo bacu barimo barapfa uzi umugabo kugupfana apfumbatana n'umugore wo mu madazi yuniyoni agapfa pe akarimba akantu tukamuhamba tukamuhamba adakijijwe cyangwa tukamuta mu nzu akaba ari twe tugenda ukariri kwiyorosa kandi ntuburizwa n'ubusa uwo muruhu aba ari uw'ukuri satanabera gukubise ikintu cy'ukuri cyumvikana ntagomba ihakana ko kitumvikana ariko si wowe ukwiriye gukomeza kukikorera kuko nta ntanibaragufi zo kugitwara bizanire yesu tugendane amaganyi atuma umuntu adashobora kumva Imana ivuga amaganya atuma umuntu atizera amasezerano y'imana amaganya aragenda akagabanya imana yawe igahinduka akamana gato cyane ntibishoboka ko wakwaka ngo umare umwaka waka umare imyaka itanu umare imyaka icumi wikoreye imiruho yose mureke tuyimuzanire ayidutwazi hareruya iyo yadutwajije hari ibivaho hari n'ibitavaho ariko tugahabwa imbaraga zo kuba hejuru yabyo reka tumuha icyubahiro hareruya nta muntu ushobora guhinduka itabaza itabazaryaka yikoreye amaganya ye yose umwanya tumara dushaka imana nshuti z’Imana imana ntagare umwanya upfuye ubusa gusa nuko kubera bibwiye yuko iyo ikibazo runaka cyakemutse ari aribwo umuntu aba abonye imana gukemuka ni byiza biragakemuke biri iwawe ariko mu maso h'imana ntihagira ntihagire ingurane kuko icyo kibazo unashaka ko imana igutabara hari n'abantu bafite ubushobozi bwo kukigutabaramo ibyo dushaka mu kiganza cy'imana byinshi abantu bashobora kubiduha ariko mu maso h'imana ntihagurwe amafaranga ni umwihariko washatse imana ntihatizwanya umugore ntihatize umugabo umwana ntaharaga umubyeyi ntaharaga abana nta hantu wiboneka naramubonye naramubonye haramubonye n'ubwo isi yose yamuhakana naramubonye haramubonye hareruruya reka tuzamure umwami w'abamama amaboko yacu tumubwire ngo warakoze yesu kuduha imigoro bidasanzwe kuduha iminsi idasanzwe warakoze kuduhamagarira kwatsa amatabaza yacu izina ryawe ntirihabwe icyubahiro amen imana ibaha umugisha nyakunda kwibwira ngo abantu b'imfura abantu abantu b'ijambo abantu badapfa kuvuga ntibajye bahamagarira abantu ubusa burya hari abantu bahagarara ku ku bitekerezo byabo hari abantu bazima badapfa guta amagambo iyo baguhamagaye ko gushaka hari ibintu bizima bagushakira niba abo bantu babaho nta nkanzwimana hareruya ntishobora kuduteranyiriza ubusa hari umugisha w'imana tuzatahana hari impinduka tuzatahana mu buzima bwacu ijuru rizadukingukira hareruya yitaba abamushaka bose ni umwami wuzuye neza imana ibaho umugisha nejejwe no kuba hano ntangende umumadazi yuniyoni buriya si indi wera hareruya ndiwe amahame yanyu numva ngenga rwose numva twemeranya cyane ntange rundi we ndu mu madazi yuniyoni wo mu rundi rugo hano ni iwacu mama pe nini nimana iguhe umugisha nabo mukora n'abakozi b'imana mwese imana ibaho umugisha murakoze kumpa ikaze murakoze kumpa umugisha wo gukorera imana muri mwebwe imana ibibahera umugisha mushumba wanyu turamusangiye ni uwacu twese ni umujyanama wacu tumwigiraho ibintu byinshi iyo byaducanze hagati mu rugendo turamuhamagara rero ni uwanyu ni n'uwacu imana ibibahera umugisha kandi murakoze kuba urugero rwiza n’inkingi ikomeye mu bwami bw'imana muri iki gihugu cy'u rwanda muri ibyirato byacu muri umugisha wacu imana ibibahera umugisha murakoze kudaca ibintu hari igihe duca ibintu muri ubu bwami ariko murakoze kuba mwebwe kandi mugatwara imana kandi abantu bakayimenya kandi ibirenge bikaguma hasi imana ibibahera umugisha icyitegererezo cy'ukuri tureberaho ibikwiye gukorwa byose ni yesu niryo tugize umugisha tukabona abantu bakorera imana umuntu yareberaho ni ukuri ntako bisa hari ukuntu tuba dufite ibintu byinshi twagiye twica bitukisha izina ry'imana bituma batubaha imana batuvuga uko dushaka ariko iyo tugeze umugisha tukabona nka pasiteri wanyu tukabona umuntu tuvuga n'abapagani bakabura icyo barenzaho ni ukuri aba ari umugisha amenberi mani bakomereze amaboko ikomeze baturindire ikomeze bakoreshe amen ndashima imana rero ndi urutanse mazima kuko babivuze mfite abana b'abahungu n'abakobwa imana yangire neza imaga akizayo kabyara Ndi umwana w'imana ndimo ndajya mu ijuru urugendo ndarukomeje rukomeje pe ntitudahura mu mihanda y'i kigali n'iyo muri amerika tuzahure mu bwami bw'imana n'iyo desitinasiyo finari niho tugana kandi hararyoshye nta kintu cyiza nta kintu gitanga amahoro muri iyi si nko kurunguruka yo tukirinda aha ngaha tugituye mu mihanda isanzwe n'amazu asanzwe meza cyangwa amabi ariko twararungurutseyo hareruya nta nubwo itabaza rya zaka ngo rikomeze rijyake utarabonye iby'ubukiwe hariya ibyo iyo twabirungurutse tugasogongeraho nibyo bituma amatabaza yacu atazima n'ubwo imiyaga yaba myinshi n'ubwo imvura yagwa hari icyo twabonye abera hariya tuzajya hareruya imana yacu yahabwe icyubahiro nazanye n'umukobwa umwe mu banjye ndetse n'undi muhungu umwe ntari buhagurutse imana ibaha umugisha. ibahumukisha bahagurukije, ntibazongera kwemera kumperekeza ubwo rero tubigendanamo gutyo hareruya nanejejwe kandi n'abakozi b'imana batambutse hano imana yagiye idusukaho ubuntu bw'imana butandukanye kandi bwuzuzanya umva icyatumye imana itanga impano mu bantu ngo ni ukugira ngo abera batunganirizwe gukora imirimo y'imana imana yatanze ubuntu butandukanye ibusuka kuri apotere minyoni bunsukaho ibusuka kuri mama penina ibusuka ku muvuga muvugabutumwa mwiza umukobwa mwiza uri hano witwa silvia imana ibaha umugisha ibusuka kuri pastor rutayisire kugira ngo abera batunganywe ntabwo ari ibintu twahawe ngo twimaringe dukore defire hano no kugira ngo abera batunganyirizwe gukora umurimo w'imana hari ikintu imana idutegereje byaba ari akaga rero wicaye muri iki giterane cyateguwe na madazi yuniyoni mugategura ahantu heza nk'aha mugatanga ibyanyu mugatanga umwanya ugasohoka nk'uko waje biragatsindwa n'uwiteka waba uhemukiye ubwami bw'imana waba uhemukiye ababyeyi bateguye waba uduhemukiye waba wihemukiye imana idusukira bingana n'inyota twazanye hareruruya nasanze iyo umuntu afite inyota imana igimusukira ku byayo ariko ndahamya ko muyifite iyi minsi irimo ibintu byinshi iminsi mikuru iregereje nta muntu waza gutakaza umwanya waza kwicara ahangaha wari kuba wenda urimo gusuka inweri cyangwa urimo ukoresha abana doveri hirya bari mu kiruhuko abandi barangije amashuri aho bageze bageze muri univerisite hari ibintu wari kuba urimo gukora wari kuba urimo no gukora siporo se hari ibintu wari kuba urimo gukora bifite akamaro wari kuba urimo gukora amaraporo yo ku kazi niba wasize ibyo byose ukaza hano ndahamya ko ufite inyota kandi twizere gukorwaho n'imana halilu Imana yacu ntihabwe icyubahira turaganira rero nyine ku ijambo ry'imana nk'uko muririmo mugore atsa itabaza ryawe umunsi wa mbere ndifuza kuvuga ku bintu bizimya amatabaza hanyuma ku munsi w'ejo nzavuga uburyo twarinda noneho twakwatsa kandi tukarinda kuko nasanze abakirisito benshi hareruya nasanze abakirisito benshi abakishijwe bajya bagira iminsi amatabaza yaka ariko hari ibintu ibihumbi biba byiteguye kuyazimya kugira ngo udakomeza kwaka iyo umuntu yabimenye akabyirinda umwuka wuri aramushyigikira akazagira itabaza ryaka akazarinda asaza atazimye pasiteri wanyaje avuga ngo arifuza kuzasaza nk'umuneke aryoha agenda arushaho kuryoha kudatakaza amavuta gukomeza kwaka ni ugusaza muri ubwo buryo haleluya ugakomeza kugira ikakama n'itoto ry'umwuka kugeza mu masaziro ese nuko ibibazo biba byarabuze ese ni uko imiyaga iba itaragize iba yaraje ariko igasanga uraka ukazarinda usaza ucyaka mana yacu ishimwe hareruya uyu munsi wa mbere turavuga ko bizimya amatabaza mwana idufashe ni ibintu usanzwe uzi ariko ndasenga kugira ngo umwuka wera yo kabyara asuka ikintu gishyashya mu mutima wawe asuka ikintu gishyashya mu buzima bwawe akora ikintu gishya mu buzima bwacu aducyaze adukangure adukore ku maso duhumuke ibintu bihinduke reka tumaze dusome iki cyanditswe cyo muri matayo makumyabiri na gatanu umurongo wa mbere tugeze ku wa gatanu hanyuma dusome na gatandatu na karindwi hareruruya rimwe kugeza kuri karindwi icyo gihe ubwami bwo mu ijoro buzagereranywa n'abakobwa cumi bajyanye amatabaza yabo bajya gusanganira umukwe ariko muri ab'icumi abatanu bari abapfu iriya ndirimbo imaze kutubwira ngo nk'abakora imwe b'u rwanda mureke gupfa hano namwe ngo ariko muri abo cumi abatanu bari abapfu abandi batanu bari abanyabwenge abapfu bajyanye amatabaza yabo ntibajyana n'amavuta ariko abanyabwenge bo bajyana amavuta mu mperezo zabo hamwe n'amatabaza yabo umukwe atinze bose barahunikira barasinzira ariko nijoro mu gicuku habaho urusaku ngo umukwaraje nimusohoke mu musanganire maze abakobwa bose barahaguruka baboneza amatabaza yabo hareruya abanyabwenge n'abapfu ku ntangiriro nta kintu cyabatandukanyaga bose bari bahagurutse batashye ubukwe ndahamya ko bari bambaye imyenda myiza inyuma ubarebye nta kintu na kimwe cyabatandukanya ikindi bose binjiye amatabaza yaka hareruya muribuka ko icyo babuze ari amavuta yo kongeramo ariko binjiye amatabaza agira guti yaka bose barasaga iyo tudefira tujya mu biterane twese tuba dusa hareruya iyo tujya mu makorari no mu bindi twese tuba dusa bose barasaga ntabwo wari kubareba bakinjira ngo tuvuge ngo ndabihamya ko bazajya mu bapfu ngo cyangwa uvuge ngo ndabihamya ko bazaba abanyabwenge bose barasaga bari babwiteguye ubukwe bari bagerageje mu bushobozi bwabo bari batandukanye ku kintu kimwe umukozi w'imana apoteminyoni n'ubumoso akivugaho haliluya abanyabwenge n'abapfu inyuma urebye bose barasaga bari bambaye ibintu bisa batangiye urugendo basa gusa ubwenge n'ubupfapfa mu igihe ikintu kibigaragaza ni igihe igihe kizasiga gishyize muwe ku ruhande haliluya cyangwa se gutinda kw'ibyo twari dutegereje mwani ishimwe cyane haliluya icyatumye abapfapfa tumenya ko ari abapfapfa ni uko umukwe yatinzeho gatoya muzi iyo bari kuba bagifite amatabaza yaka bari kwinjira mu birori kimwe n'abandi muri anjye bashyizeho imana gutinda ko ibyo twari dutegereje bijya bidushyira mu banyabwenge abandi bikabashyira mu bapfapfa. hari umuntu unyumvise yemwe hareruruya gutinda ko ibyo twari dutegereje kuri iyi mana yizerwa kuri iyi imana y'amasezerano kuri iyi imana idakererwa bibiri hari igihe nyisoma nkumva ikansetsamo muzi ko sara abyara biba yavuze ngo igihe imana yamubwiye ngo kigeze burumva buriya cyari kigeze nicyari cyararenze ariko biravuga ngo igihe imana yamubwiye kigeze gute kigeze kuri mirongo icyenda igihe kiba kigezera kiba cyararenze kuri twe ariko cyari igihe cy'imana haliluya kubura amavuta rero kuzageza ku gihe cyagenwe n'imana utazi utagena bituma uhita ubarirwa hehe mu bantu bapfapfana mani tugirira ubuntu niryo tandukanira ryonyine ahandi barasaga bose binjiye bafite indirimbo bose bari bafite amatabaza yaka bose hari imihamagara runaka riri ku buzima bwabo cyane se navuga ngo bose barakijijwe kuko bari biteguye ubukwe hareruya ariko igihe bizasohorera byimana yavuganye nawe igihe bizasohorera kizagena igice uzahite ujyamo ariko imana nishimwe ko tugiye kuyatsa hareruya imana ishimwe kuzava muri iki giterane utakiri umuntu uzima azima byatinda byabanguka uzabitegereza imana yacu ishimwe hareru aba matabazi ataka rero bijya bibagendekera guti umuntu hagiye wiberwa ibihe cyangwa umuntu akishuka ko byoroshye bidasaba impamba bidasaba amavuta yo kongeramo iyo itabazi riri mu tuvuta duke cyangwa iyo rizi mazima umuntu hagiye ayoberwa igihe nkuko yuko itabazi riramurika ukamenya iby'urugendo uko bimeze iyo rizi mazima rero uyoberwa ibihe cyangwa ukibwira ko byoroshye nyamara Yesu yajya avuga amagambo akomeye akomeye aravuga ngo nta muntu ufashe isuka ureba inyuma ushobora kuba mu bigishwa bigishwabange hareruya arongeragira ikintu kimwe aravuga ngo ese birashoboka ko umuntu yajya kubaka inzu y'amatafari ndende ngo ntabanze kubara icyo bizamusaba niba atarabibaze ngo icyo gihe inzu hareruya ngo icyo gihe ngo niba atarabaze umubare madazi yuniyoni mugomba kugura sonu zijyanye n'ubwiza bw'urusengero impande zabaye amafaranga ari muhomure hareruya irayafite ntabwo twagira urusengero rwiza gutya n'ibi bizatungana n'ibyo mwatunganyije ni byinshi kandi impano y'umwijire ibaha umugeshamuntu wese watanze amafaranga ku nzu y'imana buriya iyo mafaranga dutanga ku nzu y'imana agira ijwi rikomeza kuvuga twarapfuye si ubwo icyo kintu murakizi abantu bazakirizwa bazakirizwaho n'itafari rizajya rivuga ngo ni kanta ko wadushyizemo. rifite ijwi Imana ibaha umugeshahareruya hareruya niki nacyo kizakemuka ni muhumuri aba bantu rero bajya bayoberwa ibihe cyangwa bakibwira ko ari bigufi cyangwa bakubwira ko bizafata umwanya muto nyamara uburyo Yesu yavuze iby'uru rugendo biratangaje nyiri kuri iyo nzu y'amatafari maremare yavuze ngo byashoboka guti k'umuntu w'umunyabwenge iyo ajya kubaka inzu y'amatafari ndende ngo ntabaricyo bizamusaba ngo iyo atakibaze agera hagati akananirwa hanyuma yananirwa ngo abatambuka kuri iyo nzu yose bakamuseka iyo umuntu rero yabuze amavuta yo kongera mu itabaza ajya yoroshya ibintu byo gukomera ajya yoroshya ibintu yari kubamo siriyasi imana yacu itugirire neza hareruya umuntu akayoberwa ibihe akayoberwa imyifatikwira ijyanye n'iki gihe ibizimya amatabaza yacu rero amen ibintu bibuza umuntu kwaka reka dufatanye gusoma mu butumwa bwiza bwanditswe na ruka igice cya makumyabiri na rimwe mirongo itatu na kane kugeza kuri mirongo itatu n'umunani ubutumwa bwiza bwanditswe na ruka muganga ruka makumyabiri na rimwe mirongo itatu na kane tugeze kuri mirongo itatu n'umunani nkuka wera adufasha dukurireho ibintu yokabyara abidukurireho ibintu bizimya amatabaza muribuka ko bariya bakobwa bacanye amatabaza bari bategereje iki k'umukwaza kandi akaza badatunguwe hareruya akaza biteguye bakamwakira bakinjirana nawe mu bukwe hanyuma urugi ntirubakingirane ngo basigare inyuma yabo muri anyu bashyizeho imana twagiye ku murongo wa mirongo itatu na kane ngo ariko mwirinde imitima yanyu ye kuremererwa n’ivutu no gusinda n'amaganya y'isi uwo munsi ukazabatungura reka dusubira mu mirongo wa mirongo itatu na kane ngo ariko tugire guti ariko twirinde ariko mwirinde imitima yanyu cyangwa yacu ye kuremererwa no gusinda n'amaganya y'isi uwo munsi ukazabatungura kuko uzatungura abantu bose bari mu isi yose umeze nk'umutego Nuko rero mujye muba amaso musenge iminsi yose kugira ngo mubone kurokoka ibyo byose byenda kubaho no guhagarara imbere y'umwana w'umuntu iminsi yose mirongo itatu na karindwi iminsi yose yirirwaga mu rusengero yigisha uwo ni Yesu, ariko bwakwira agasohoka akarara ku musozi witwa elayoni abantu bose bakazinduka mu gitondo bakajya aho ari mu rusengero kumwumva halleya yesu yararaga asenga yamanukaga mu gitondo nta publicity na advertisement utu twafishi twebwe dukora ntatwe yabaga yakoze ariko aho yararaga hamuhagariraga iki abantu reka doye si ikiyubahiro halleya imana yacu ishimwe tugeretse kuri uriya mirongo itatu na kane ngo ariko mwirinde imitima yanyuye kuremererwa ni vutu no gusinda n'amaganya y'isi hanyuma uwo munsi ukazabatungura nk'uko aba bakobwa batunguwe amata yabo adafite amavuta muri anyu shiti z'imana ibi bintu tuvuze hano haruguru kuremererwa n'ivuto icyo twita gusinda bitari ubusinzi bw'inzoga gusa busanzwe n'amaganya y'iyi si ajya atuma abantu badashobora kwaka bahora batungurwa iyo byicaye hejuru y'ubuzima bwabo imana yacu itugirire neza ikintu nifuza guhera kuvugaho ni amaganya hareruya twakwibaza ngo se hari umuntu utayafite hari umuntu udafite ikintu kimuganisha hari umuntu utakozaho umutima ku kintu runaka ngo yifuze ko cyakabaye cyarahindutse muri ubu buryo twese turabifite ariko nubwo twese tubifite burya twese ntabwo tubyikoreye kimwe haliluja twese dufite ibyaka tuganyishe ariko twese ntitubyikoreye kimwe tugendane amaganyi atuma umuntu adashobora kumva Imana ivuga amaganyi atuma umuntu atizera amasezerano y'imana amaganya aragenda akagabanya imana yawe igahinduka akamana gato cyane imana itugirira ubuntu reka nkoreshe icyanditswe cyo mu kuva aho imana yatumye Mose ikamutuma ku bwoko bwayo Imana ubwayo yivuganiye nawe hareruya hari igihe ushobora kumvirana kuko ibyo watumyeho aha ari aho byaciye mu muhanuzi cyangwa byaciye muri pasiteri runaka ariko Imana ubwayo yavuganye na Mose imuha amasezerano imubwira ibintu byiza imana izakorera ubu bwoko reka dufatanye gusoma mu kuva ibice bitandatu ku wa mbere turamanuka ahantu hariho gatoya tugeze ku murongo wa cyenda reka niba abantu bakunda ijambo ry'imana bari hano haleruruya ariko si ubundi mwaryanga mukabigira muti basiteri wanjye se mwamushyirahe ye wenda ndi mugenzi haleruruya kuva igice cya gatandatu guhera ku murongo wa mbere ngo uwiteka abwiramose ati ninde uri kuvugana na mose n'uwiteka nta kintu cyo gushidikanya na mba kirimo si inzozi si amayerekwa imana irimo iraganira n'andi na mose nk'uko irimo iganira nawe uyu mugoroba haliluja ngo uhereye none uzabona ibyo nzagirira Farawo azaba arekura bagende abyemejwe n'amaboko menshi kandi no kwirukana azabirukana mu gihugu cye ku bw'ayo maboko imana ibwira mose iti ngewe nd'uwiteka hareruya kandi nabonekeye abrahamu na ko bo nitwimana ishobora byose hareruya rege tuvuga ngo ishobora byose si ibintu twihimbiye niyo yabyivugiye n'iryo zina ryayo hareruya Imana ishobora byose ariko sinabimenyesha nitwa iryo zina witeka kandi nakomereje isezerano ryanjye nabo ko nzabaho igihugu cy'i kanari ko azagira gute azaba arabanza aramubwira ngo nitwishobora byose arongera avuga ngo nakomeje sinabivutse nzenjetse sinabivuze nivugira nasanze imana itagira kwivugira hareruye hari ibintu dusezeranye abantu bwacyo twumva twabivugiye mu marangamutima ukumva wabivuze utabitekerejeho ukumva wabivuze utabivuganya n'umugabo ukumva wabivuze ukumva wabivuze ariko imana ntigira kwivugira hareruye kandi nakomeje isezerano ryanjye nabo ko nzabaha izagira gute ko nzabaho igihugu cy'i kanani igihugu cy'ubusuke bwabo basuhukiyemo kandi numvise imana yabyumvise numvise umuniho w'abisiraheli numvise amaganya yabo numvise umuniho w'abisiraheli abanyagiputa bazitiriye mu buretwa nibuka isezerano ryanjye ngo ni uko nukubwire abisirahire yuko ndi witeka kandi ko nzabatura ngewe imana nzabatura imitwaro abanyagiputa babakorera mbakure mu buretwa babakoresha mbacunguza ukuboko kurambutse n'ibihano bikomeye ngo kandi nzabazana mu bwoko bwanjye nanjye mbabere imana niho muzamenya ko ndi witeka imana yanyu ibatuye imitwaro abanyagiputa babakorera ikabakura muri bo kandi nzabajyana imana iracyashima nyiri ibyo izabakorera kandi nzabajyana mu gihugu na mani ukuboko yuko nzagiha imana yarinze kumanika ukuboko yararahiye hareruya igihugu namanikiye ukuboko yuko nzagiha Aburahamu na isaka na yakobo nzakibaha kuba ibiragwa byanyu arongera avuga ngo nduwiteka kugira ngo ejo bundi mpamvu atabyitiranya ngo haraho yavuganye na marayika ahari aho yavuganye n'andi nzakibaha kuba ibiragwa byanyu ngewe nduwiteka mbose mva rero aho bipfira mose abwira bisi ibyo hareruya mose arabijyana nk'uko yakabihawe imana yamwibwiye yamubwiye ko yitwa uwiteka yamubwiye ko ishobora byose yamubwiye ko yibutsa isezerano yagiranye na burahamu yamubwiye ko yumvise gutaka kwabo hareruya kandi ko imanutse gukoresha amaboko akomeye kugira ngo ibakize farawa mose ntabwo yumviranye yabyiyumviye neza yibonaniye n'imana hareruya mosi aramanuka ajya kuvuga ubutumwa nk'uko abavuga ubutumwa batandukanye bazahagarara imbere yawe nk'uko uzumva ubutumwa bwiza wibereye iwanyu kuri za yutube no kuri za radiyo haliluja ijambo ry'imana ryaca muri orutanse ryaca mu wundi muntu ariko ni iryandi ni iry'imana ntabwo kera ari ibintu avugaga n'abagabo ufite izindi nkuru z'iwacu nyamirambo he ariko ijambo ni iry'imana imana iziya aranje iricisha imbere yawe kugira ngo irebe ko wakwizera imana ivuga hareruye nubwo Mose yari yavuganye n'imana imbona imbonankubone araje agiye kubivuga kuko ngewe navuganye n'imana nabanza ko nta muntu uribumakanye ariko amaganya ajya atuma umuntu imana yavuze ngo Mose abwira bisi ibyo maze babuzwa kumwumvira n’umubabaro wo mu mutima wo mu mitima yabo utewe n'uburetwa bwa bwagahato amaganya ni menshi ku buryo imana yaba yahagararanye na Mose Mose yaba yayibonye mu maso yaba yayibonye mu mugongo yaba yasuye amasezerano imana ikirahira igakora n'indaherongo ikamanika akaboko ikavuga ko iriya bibwiye abrahamu deyi donti ntacyo bibabwiye kandi si ibyo bigira babitewe n'iki n'amaganya yazanywe n'uburetwa bukomeye farowe yashyize ku buzima bwabo manita ugirire neza mosabwirabisi ibyo maze babuzwa kumwumvira n'umubabaro wo mu mutima n'umubabaro wo mu mitima yabo utewe n'uburetwa bwagahato niyo mpamvu yesu yatubwiye ngo ni tumwikoreze imana yatubwiye ngo ni tumwikoreze amaganya yacu yose kuko arabizi neza ko udashobora guhinduka itabaza ryaka ukikoreye yambi ruho yose hareruya hareruya ntibishoboka ko wakwaka ngo umare umwaka waka umare imyaka itanu umare imyaka icumi wikoreye imiruho yose mureke tuyimuzanire ayidutwaze hareruye iyo yadutwajije hari ibivaho hari n'ibitavaho ariko tugahabwa imbaraga zo kuba hejuru yabyo Reka tumuha icyubahiro hareruye nta muntu ushobora guhinduka itabaza ryaka yikoreye amaganya ye yose kandi nasanze Yesu nta kintu na kimwe adatwaza abantu hareruya abigishwa ba yesu bananijwe uko yemerara yesu yazutse kubera ngo amaganya n'amajoneka amasome ni nihuse ngo marike cumi na gatandatu icyenda na cumi na rimwe ngo ni uko amaze kuzuka yari yazutse cyangwa ntiyari yazutse ngo ni uko amaze kuzuka mu museke kuwa mbere w'iminsi irindwi abanza kubonekera mariya madarena uwo yirukanye abadayimoni barindwi uwo aragenda abibwira ababanaga nawe asanga bagira gute baganya ariko haragapfa kuganya abagore abagabo baganya asanga baganya barira ba peterori bari barimo kugira gute kurira ngo asanga baganya barira bibiriya y'ikinyarwanda y'ingembe kiriya ikintu cyitwa ngo amajune ngo bari mu majune nabo bumvise yuko ari muzima abonkwe nawe mwumvise ikintu bumvise bumvise ko ameze gute bumvise yuko ari muzima abonkwe nawe ntibabyemere hareruya reka dore si cyubahiro hareruya uwifuza kugutwaza amaganya yawe kugira ngo wake ntibabyemeye ngo babyumvise ko ari muzima yabibibwiriye kandi bumvise ko yabonwe nawe ariko ntibabyemera baganya barira ntibishoboka ko warabagirana ntibishoboka ko wahinduka itabaza ryaka mwibuka ko itabaza umumaro waryo ntiribyigirire umumaro rigirira umumaro aho cyicaye mu nzu abantu bakabona ntibishoboka ko wabitabaza ryaka udahaye yesi imiruho yawe kuko iyi si ifite imiruho we ifite imiruho y'ubwoko bwose nta mukobwa w'imana uzagira imbaraga zo kumurika atahereje yesi imiruho ye ngo ayimutwaze bibiriya rero tuyinyutse ngo ibyago n'amakuba n'ibiturushya byose ngo biri rusange heye mu bantu ibitugerageza ngo biri rusange mu bantu imana yacu tugire neza ntushobora kumurika nk'uko imana yabikugeneye kereka yesi agutwaje imibabaro yawe nifuza ko tuza kuyimuha uyu mugoroba tukayimuha tuyimuhaye apana kuyimuha wajya gusohoka ukongera ukayiterura tukayimuha tugeze gutya tuyimuhaye kuko dufite umurimo wo gukora ukwiriya ndirimbo yavugaga bere wacu barimo barapfa abana bacu barimo barapfa abagabo bacu barimo barapfa wuza umugabo kugupfana apfumbatana n'umugore wo mu madazi yuniyoni agapfa pe akarimba tukamuhamba, tukamuhamba adakijijwe cyangwa tukamuta mu nzu akaba ari twe tugenda abantu barimo barapfa igihugu cyacu kirazamukamo imihanda n'amazu meza n'urundi rupfu rurimo rusesera mu mazu ukarira kwiyorosa kandi ntuburizwa n'ubusa uwo muruho aba ari ukuri satanabera gukubise ikintu cy'ukuri cyumvikana ntago mbiha ko kitumvikana ariko siwo kwirirwa gukomeza kukikorera kuko nta nimbaraga ufite zo kugitwara bizanire yesu hajyabaho umuruhu kuruhuka isukuri hajyabaho ikiruhuko cy'ukuri kuba ari muri kirisito yesu afite imbaraga zo kudutwaza hareroya umumama umwe yampaye uwuha myanda aba mu gihugu cyo hanze yarokotse jenoside yasigaye wenyine nta mugabo nta mwana ubona ubu umuntu ukuntu aba ubwoba uba wumva ufite n'ubwoba bwo kumubwira yesu ariko igihe kimwe arampamagara haciyemo nk'imyaka ibiri cyangwa itatu arambwira ato wa yesu mwavugaga ndaramubonye ati kumbi ibwebwe ntimuzi no kumuvuga neza wumva icyo twerwa tuba tuzi tuba tuzi ko yesu azaruhura umuntu iyo yakemuye ibintu hari ibintu bidakemuka abana se bagaruka umugabo se yagaruka amateka asa y'uwikoreye yasibikase ariko Yesu wacu ni muzima hareruya yaramaze imyaka yaragiye mu baterapisite bose yaranyweye imiti yose yarashaje imburagihe asinzirizwa n'imiti bakongera iyindi bakongera iyindi kugeza igihe imiti itakimufatira buke yahura na Yesu abana ntibahagarutse umugabo ntiyagarutse ariko yakiriye ikiruhuko naramubwiye ngo nzajya mbivuga hareruya yakiriye agakiza ntago ubu Yesu wacu ni muzima muziko ari muzima ariko muzi ko atari idini ariko yakiriye agakiza yumva inyigisho zitambuka hirya no hino z'abakozi'ibintu bitandukanye agiye kumva yumva agize amahoro atigeze agira abantu bose ku kazi baramutinyaga kandi ku kazi yari ahari kubwo kumufasha kuko nta kundi bamugenze agiye kumva yumva araryamye arasinziriye nta miti hareruya yumva umunezero haravuga ati ibintu sinarinzi ko bibaho yesi wacu ni muzima hareruya uwamupfakazi rero afite ijambo ryo kubwira abandi bapfakazi azahinduka itabaza ryaka byanze bikunze kuko yesu yamutwaje yesu ajya adutwaza mu bikemuka bikarangira ajya adutwaza nubwo kigarutse ajya adutwaza imiruho yacu ukabikemuka ukabibura ugasanga ntukibyikoreye ukareberwa uko yabigenze ariko yesu ni muzima ntabwo ari umukuru w'idini mukuru w'idini ntabwo ati hangana ijambo mvuga akenshi ni ihangane ni mbwira abantu wese wagira uti wabwita ihangane akabwira ati byanze nkambwira urutongero wihangane n'umukobwa undaramukunzi arambwira ati njya kwandikira mesaje ngahita amenya icyo uri bubwire nkavuga ngo reka mbibwire yesu ajya kunyandikira mesaje ngo reka iteyebwa ko nibubwire ngo ihangane kandi usenge kandi koko ntiburese mubwire iki ariko yesu ntabwo avuga ngo ihangane kandi usenge ahubwo arabiterura akabitwara imiruhe ikava ku gitugu cyawe ukabona kuba itabazaryaga ntutamuhe imiruho yawe uzaka mu giterane umwaka utawuzagaruke umeze kundi none bajya bahora basa nk'abashitura muri iki giterane cy'abakobwa dushiture wongere ugende dusinzire imiruho ikubarare hejuru wongere ugaruke bongere bashiture ibyo bintu ntabwo umuntu abibana itabaza ariko iyo tubihaye yesu hareru tujya tumurika bimwe bikavaho ibindi tukaba tukibyikore ariko tukamurika kandi tukamurika byiteka icyamuka muhimitwaro yawe uyu mugoroba si irimo nko gutetaho kubwira ko byoroshye buri muntu amenya ibye umudamu umwe w'inshuti yanjye uba hanze nawe yarambwiyete ariko leta ubwo ugira ikibazo na kimwe none se ntibyango ngenza ntigishe ibibazo mbwe ngo rero ngo mburabune ukuntu naraye ngo murabona mbiba amarira iki ndamubwira nuko byibuze wenda wowe uri kure nzaseka ka nisiza ka kapudire umuntu yagerageje kurwanya umukecuru ntaza none se ariko abo tuba natwegeranya hari n'ibyo bazi bijya bihinguka bikagaragara inyuma abantu bakabimenya ko ufite ikibazo ariko ntacyo bitwaye dufite udutwaza umuntu udafite ikibazo ntago atuye mu isi yageze mu ijoro imana yacu tugire neza ibintu rero bishobora bidatuma umuntu yaka ngo akomeze yake kandi ndizera neza ko udashaka kwaka ibintu birangirana na disemba ya bibiri na makumyabiri na kabiri nibwira yuko tudashaka no kwaka ibintu twaka ejo bundi tukongera tukazima nibwira ko dushaka gucana amatabaza yacu akakira rimwe na rizima ugakomeza ukajya waka wongera waka Uva mu bwiza bumwe ujya mu bundi imiruhoreho n'amaganya ntibishobora gutuma umuntu yakabyiteka waka mu buryo buri sezoniyeri kuwa gatatu bakakubona hareruya hari inshuti zange zimwe zajyaga zibwira ngo yesu ngo rwose azatubabare ntazaze mukwaka ni mukwaka n'amoko ababuzuye bacubiye hanyuma ngo mukwaka ari indwi bakongera bakubuka yabidutwaje byiteka turabo bagenzi bajya mu ijuru hareruruya nta buhutu nta bututsi nta kintu butumariye reka tumuhe icyubahiro hareruruya iki dukima kuvuga yesu nuko ibintu tubwira abantu hari abantu twabonye byakoretswe twabonye abantu bagiriwe nabi bahawe imbaraga zo kubabarira bituma rero umuntu atungiwe kubwira bafashwe ku ngufu ariwe ariwe kirakomeye ariko bituma umuntu atungiwe kubivuga kuko hari abo twabonye bagize izo mbaraga ntibyoroshye bityo se imana yacu tugire neza hareruwa ngo abaganya barira bumve ibyo babwiye ngo bemera ko yahuye nawe we barabyumva ko yazutse ariko banga kubyemera amaganya apfukirana umuntu akazarinda saza atabaye icyimana yamugeneye kuba cyo akazarinda saza atabaye itabaza ryaka no mu rugo rwe ubwo urumva ntiyakwaka mu mudugudu ntiyakwaka mu murenge no mu rugo rwe kandi yarabaye ikizima kandi satana bikora nkana azi umugambi w'imana k'ubuzima bwawe azi ko imana yakuremye yagutekerejeho noneho iyo hari umugambi w'igitangaza akwica hakiri kare akakuzana mu rugo rutari mu rukundo akaguteza ibibazo ukiri na mutoya ukajya weberwa wowe icyo uzira ariko sata ndarakizi yarungurutse umugambi imana ku buzima bwawe ese wakwemera imiruho yawe n'amaganya yawe n'ubupfakazi n'ubupfubyi n'ubukene n'ingorane no gutabwa no kudakundwa wakwemera tukabizanira yesu tukabisiga ku birenge bye tukagenda twemye imana yacu itugirire neza kuko amaganya azatuma umunsi uriya munsi utungura abantu kuko amaganya ntashobora gutuma wubura umutwe ngo wumve icyi imana ivuga mwibuke munsi ko yari yavuganye n'imana rwose iyo amubwi ibintu biryoshye byakabaye bijya mu matwi noneho abisirahire bagatavuga ati ukuri izwi Imana igiye kudutabara ariko siko byagenze nzabaha igihugu cy'i icyo namanikiye amaboko icyo nabwiye abrahamu nzarambura amaboko yanjye nyarambure merere nabi Farawo nzamanisha ibihano bikomeye ariko ibyo bintu byose bihinduka zeru iyo umuntu afite amaganya amworoshe aba avuga ati mvuga nyine ugende n'ubwa mbere se dusenga sindazi niyo rero yongera hamagara dore abagore buzi urusengero imana igusange ikuruhurira umutima nshuti y'imana ibyo tuvuga si igipindi yesu ni muzima yesara ruhura yesara tabara yesazana ibyiringiro n'ubuzima buryoshye mu mutima hareruwa ngira ngo nguma wivuga ngo vuba ugende ngira utigumaho wongere bivuge n'ubu ko byakwinjira hareruya navugaga ngo ntushobora kumurika nk'uko imana yabikugeneye Yesu atagutwaje imiruho yawe Yesu yutamuha akanya gahagije imvugo ye ntishobora kwinjira ngo isibanganye amaganya wazaniwe n’uburetwa Farawo yagushyizeho dukwiye kumuha umwanya uhagije imvugo ikaducengera bien ikagenda yinjira igasunika amaganya y'iwacu igasunika ko mama ngo yapfuye hakiri kare ikabisunika igasunika icyo Yesu avuga kikagenda kigasunika gutabwa waba waratawe n'umugabo kikagenda kigasunika ubukene kikagenda kigasunika wanga ingingo zimwe zigize ubuzima bwawe ngo barakubwiye ngo uri mubi maze Yesu akakubwira ko uri mwiza ijambo ry'Imana ry'imari ko yakuremye mu buryo buteye ubwoba kandi butangaje ukuri medita niko risunika imiruho uziko ijambo verisi imwe verisi imwe umuntu yameditatinze ikamwinjiramo neza ishobora guhindura ubuzima bwe hareruja Njya kwikundira muri kirisito ubu nikundira muri kirisito bikomeye n'ubwo wanyangubanza ntanabimenye banyuzwe banyuzwe kandi nta amahoro menshi umurongo umwe wambwiye ko uko data akunda yesu ariko nanjye nakunzwe ndavuga ni kamoni ngewe n'amabiyange uko data yakunze yesu utarigeza kora icyaha kumbi ndiko nanjye nakunzwe ubu rukundo ruranyuzuye zuye ruranguse ruranzengurutse n'iyo unyanze simba imenya mba ndaho ndimo nipfusha ubusa kuko nakunzwe byiteka hareruya veri simba yonyine watekerejeho yakumara amavunane ya magambo peteri yavuze mu rugo rwo kwa koroneliya hareruya byakozwe n'ibihumbi cumi mirongo itatu na kane mirongo itatu na gatanu ngo kuko mu mahanga yose hareru uya ugira guti abayubaha bagakora iki imana igira guti hareru ya imyaka myinshi numvise iryo jambo maze kuryumva naravuze ntimbega ibintu biryoshye we kugira ngo duhinduke abantu bemerwa mu bintu bitandukanye tuba dufite za kiriteriya n'ibintu dusabwa kuzuza kandi ndebyo byinshi sanga simbyuue amashuri naya byongereza bynziifaan bzz ibint byinshi ykinyadao izcya sanghari ibintu byishye bituzuye maze gusom uriya murongo haleluya wicara mu bitekerezo byanje ngukora ibyo ugiat ibyo gukiranuka imana iramwemera itavugao ibintu bidasaba igisoro ibintu bitaza amafarangai bitasa kujya kurangura ibintu bitasaba kuvuka neza kwitoza ibyo gukira ukanavuga imana ngiye kubyitoza kandi n'unyemera uzanyemeza n'abandi reka tumuhe icyiweho rero umurongo umwe wahindura ubuzima bwawe ubu niba nkunda suzuba uwaguteye ko nkunda hehe nuwanyemeye hanyuma nawe azabipakira mu mutima wawe madazi yuniyoni ngo mukankunda kubera we ibintu bidasaba igishoro mwaresi tukabijyamo ubu rero ntegereje no kuzakoreshwa n'imana ibitangaza kubera iki kubera ikintu kimwe ariko wa mana buri mwiza hareruya yesu yaravuze nk'uko data yantumye mu isi niko nanjye ageze gute hari umuntu ubyumvise hareruya uko data eeeeh yesu yahoranye n'imana yari imana ngo uko datemutumye mu isi ngo niko natwe baga fifi ngo adutumye nimureke twembe amatabazi yacu yake hareruya ijambo ry'imana rimwe ryakwemeshacyaba ukaba urimo kunyumva ukaba urimo no gutekereza ku yandi yose wumva isi ariko nimureke ijambo ry'imana rishore rimeze muri twebwe kuko dufite amaganya y'imyaka cyane cyane iyo watinze gukizwa cyane cyane iyo wagize gute wavukiye mu nzu batazi ijambo ry'imana ufite ibintu by'imirundo n'imiruho bagiye bakwaturaho ababyeyi batazi gukunda watambuka ngo ugodora uko gisa watambuka ngo ariko se nkaho iki ntibakuramije amata y'umwuka ntibaguha ijambo ry'imana ntabibireya baga iwanyu urangije utinda no gukizwa ukizwa ugeze muri mirongo ine cyangwa mirongo itatu ningane urumva iyo miruho yose n'amagambo mabi yose wumvise warangiza ugasoma ijambo ry'imana akanya gatoya urumva ibyo ibitoni n'ibitoni by'ibintu bipfuye biri muri wowe bizasunikwa ryari bizavamo ryari hari umuntu unyumva ikindi mpamvu rigomba kuba ryinshi ni uko ibibi byo ntibihagarara ibibi birakomeza ibi birakomeza wagira ibyago waba ufite n'umugabo w'umupagani waba ufite abavandimwe badakijijwe waba ufite ibintu by'umwanda bivangavanze mu kazi rimwe bikaba byanze ubundi wacuruje wahombye ibintu byinshi byinshi bikomeza kuzamamaganya byo ntibiruhuka hanyuma warangiza ukaburira umwanya ijambo ry'imana ari ryo riri bukoropere bikavamo hanyuma imitabazi ari kaka mu kwezi kwa mbere mu kwa kabiri bakakubura muri corali mu kwa gatatu bakaberwa aho hagiye mu mirimo myiza yo gusura abarwayi bakakubura we igiterane kikaba cyangwa amasengesho ukongera ugahaguruka turashaka amatabazi aya kakanda atakizima si ibyo nshuti z'imana imana itugirire neza haleruya amen tujya twibeshya ko twamenye imana iyo ifite ikintu yadupfumbatishije iyo yapfumba turi ikiganza cyayo mama nkuko yasezeranye igipfumba turi ikiganza cyayo igahaza bimwe mu byo kwifuza kwacu cyangwa igahaza kwifuza kwacu kose aho hantu umuntu ajya avuga ngo nabonye imana hari umuntu wabonye imana muri ubwo buryo hari umuntu imana yagaburiye yarahoze aburara hari umuntu imana yahaye akazi ubushomeri bwari bumeze nabi hari umuntu imana yabesheje mu mazu atagira na rugero imana yagiye itugirira neza ni byiza aho hantu tuhamenyera imana ariko ndashaka kubwira indi mana itaza n'ikiganza ikatwereka mu maso hayo hareruya mu maso h'imana rero kuhabona n'iyo ikiganza kitapfumba tutsi uravuga uti ''naramubonye'' ndamuzi turaziranye nubwo ndimo ndira ariko ''naramubonye'' abantu bose babonye mu maso h'imana mu maso habo harakeye ngo nibongera kugira ipfunwe ukundi bategereje gutabarwa bakiri mu isi ya kubera iki mu maso h'imana haba neca yayo haba natire yayo uravuguta inda biziko ariyo kwizerwa nubwo ndimo ndira ariko niyo kwizerwa nubwo bitinze ariko niyo kwizerwa nimureke dushake mu maso h'imana ibyo mu kiganza tugera igihe tukabyibagirwa

hameshejeho hanguye neza yontarayindira ndahibuka yose atanajombye igisongondahibuka nkavuga ngo mpande icyozi ni kuri uwo kwizerwa nubwo ntabyumva uri uwo kwizerwa nubwo ntazi icyo ngiye kuvuga uri uwo kwizerwa nubwo niba nkomeze uyu nguyu ndira ari kuri uwo kwizerwa hareruya uwabonye mu maso hayo azabitabaza ryaka iteka kuko yabonye ubwizerwa bw'imana umwanya tumara dushaka imana nshuti ze imana ntagare umwanya upfuye ubusa gusa nuko abera bibwiye yuko iyo ikibazo runaka cyakemutse aribwo umuntu aba abonye imana gukemuka ni byiza biragakemuke biri iwawe ariko mu maso h'imana ntihagire ingurane kuko icyo kibazo unashaka ko imana igutabara hari n'abantu bafite ubushobozi bwo kukigutabaramo bajya batanga urwenya rw'abantu ngo bahure ku musozi basenga ngo umwe ni we yarasabaga bitanu undi asaba amamiliyoni yo kwivanirayo kontineri ye kandi uwa bitanu yari afite urusaku rwinshi ngo hanyuma w'amakontineri avuga ati bifata uva aha ibyo dushaka mu kiganza cy'imana byinshi abantu bashobora kubiduha ariko mu maso h'imana ntihagurwe amafaranga ni umwihariko washatse imana ni umugore niwe umugabo umwana ntaharaga umubyeyi ntaharaga abana nta hantu wiboneka avuga uti naramubonye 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 n'ubwo isi yose yamuhakana naramubonye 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 ariho si ibihimbano ariho si inkuru z'abanyamadini ariho ntabwo ari inkuru z'aba ariho ariho kandi igihe kimwe azaza gutwara itorero icyatumaga abasitepfo nabo batera amabuye ntibabireke nuko bari baramubonye arikoze ukuntu kuba biryoha wari wumva iyo urwaye nk'agatoki ukuntu wumva eee tekereza ibuye rya mbere ibuye rya kabiri bayeremya ngo bakabakerera inkeza paul bakamubwira ngo uyu muntu turimo tuzirika umushumi mpanoze agabu niba ari agabu ngo turimo uyu mushumi nyir'uyu muntu nagera rusange arimo bazamuboha akavuga ngo uretse no kuba waniteguye no gupfira bari barabonye iki bari barabonye mu maso he torero ry'imana abakobwa ba kirisita ni dushake mu maso h'imana icyiza cyabyo haraboneka abantu bose bihererana ajya biheshurira abamufite umwanya arabihishurira kandi twabonye mu maso amaganya dusigara tutazi ntibaki turiho kumva ariko ko bigihe hari nta n'aho byagiye byagenze bite nta kundi byagenze yaradutwaje twabonye mu maso he haturutira ibindi byose haraturyohera bituma amaganya tutakiyumva hareroya hareru Imana yagiye ifungura ikiganza cya inshuro nyinshi inshuro nyinshi bikaryoha mu kanya ngongera nkabona birambiwe ubundi ngongera nkabona byashaje ubundi ngongera nkabona byabaye ukuntu ariko inshuro nabonye mu maso he zamaritse ubuzima bwange foreva zamanitse ubuzima ubuzima bwanjye byiteka byazanye impinduka ntakibasha kwamburwa isi itakinyambuye mureke dushake mu maso he ntibemere kwa muganga atuma umera nk'abari abasore na kwiliya miryango yari iri muri Egiputa ngo bananizwa kumwumva n'uburetwa bwa Farawo Farawo afite uburetwa ashyira ku bantu uburetwa bwahinguka mu rugo rwawe bwahinguka mu rubyaro rwawe bwahinguka no mu magara yawe bwahingukira ahantu hose Farawo akomanga aho ashatse ariko izere iyi mana yavuganye na monse niyo mana yo muri bibiliya niyo mana tubwiriza ese wumwami wacu se uku kirisito niba tukivuga uyu munsi yesu kwera ari kera niko harinana uyu munsi niko azahora iteka embera bibiriya ikubera ijambo ry'imana ntiwemere kwiguhindukira inyuguti n'igitabo gisanzwe iteka iyo nsoma bibiriya mba ni mu mikururo amwishyiraho ndetse mba ameze nk'uwari uhari mba ndi muri iyo sene bibiriya embera iguhindukira ubuzima ntibitaba gutyo uzaka ukwezi k'umukwezi kwa kabiri uryame ujye uhora umeze urya nta kintu kibiha nko kugira ubuzima bwa gikiriso bubyuka buryama birabiha pe birabiha kandi ndabivuga mbizi ndanabivuga narabicitse hareruya imwe iduhindukira ikintu kimeze nk'igitebo kitwubarayeho umucyo wacu ukazima ukazi mata murabizi bibiri ndavuga muri mata yo gatanu cumi na gatanu na cumi na gatandatu ngo ntabakongeze itabaza ngo baritwikirize iki intonga cyangwa igitebo tekeza gucanirika agatabaza keza hano warangiza ugafata kiriya giseke ukacyubika hejuru ngo nta ntabakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga ahubwo barishyira ku gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu bose kubera ikirimurika kuko hari imirimo y'imana igomba gutuma izina ry'imana rihabwa icyubahiro ngo abari ku muco wanyu ubonekera imbere y'abantu kugira ngo babone imirimo yanyu myiza bahereko bahimbaze isoho mu ijuru hareruya iteka iyo uhindutse itabaza ryaka iyo itabaza ryawe rikonjejwe abantu bakwegereye nta kindi bazakora uretse guhimbaza imana yo mu ijoro umugore wahindutse itabaza ryaka urugo rwe ntiruzacuru umwijima byiteka ntashaka satana aza ahunguka ibumoso ahunguka ibiryo nzaba nditabaze ryaka hagati muri uwo mwijima kandi nasanze itabaza arigire umumaro ahantu hari umwijima mwinshi hano hari amatara ntabujije udukeneye rero wikangwa n'umwijima uri iwanyu hareruya ahubwo mpera iyo miriho imeze nk'igiteye bikurweho maze umurike mu mwijima satana avuga ati urugo nzarusenya uvuge uti ariko nanjye nitabaze ryaka hareruya avuga ati abo nzabatwara bose nzabagire iminyago uvuge uti nanjye ndahari ndamuritse uyu mwijima umucyo witeye uzatangariza muri uyu mwijima abagore tungana gutya twazana impinduka muri uyu mujyi wa kigali kandi ntiwitiranye kwaka itabazi nko guhinduka umuvugabutomu oya itabazi arihera mu rugo itara ribanza kumurikira aho riri hareruya ryaba rifite ni n'amawate harya ryaba rifite wate nyinshi rikamurikira hirya no hino ariko itara rimurikira aho riri emera rero umwami Yesu agukurireho icyo gitebo kikubarayeho cy'imiruho n’imihangayiko imihangayiko emera gikurweho uhinduka itabaza ryaka hanyuma abo mu nzu y’iwanyu bamurikirwe hanyuma izina ry'imana yacu rihabwe icyubahiro imiruho ihite twambura imirimo myiza yose kuko uzumva iyo ubabaye uhita uryamuka iyo rwose uhita usezera ku bantu bose ngo niba mufitanye gahunda cyangwa mwe bw'iyo mubabaye isuku mu bigenza iyo ubabaye uhita uvuguta i bwabo kubera bwacu ntabwo nzajyamo bya ibyo ebyiri biterani ntibabikore ubu hari abamodazi yuniyoni batari hano murabona muri benshi kugira ngo bose barahari hari abantu baryamye biyoroje bavuga ngo tuzapfa kurebera onulayini baravuga ibiceri ubundi tutumvise iyi miruho iyi minyango y'imiruho ibuza umuntu kwaka ariko dufite ubu tubitura nicyo nibo kubabwira nshuti zima tubizanire yesu tubisiga ku birenge bye kuko umurimo ni mugari byatakwiriye guhabwa icyubahiro mu gihugu cyacu mu gihe cyacu izina ry'imana rikwiye guhabwa icyubahiro mu miryango yacu tugihari tugomba kuraga generasiyo zikurikiraho amateka atandukanye nayo twarazwe ejo dusengero nari ni bukubwira abantu ngo urimo urasenga buhoro kandi uri generasiyo ya mbere y'agakiza ni mwishinga mama mpene n'ababyawe n'abapasiteri uri generasiyo ya mbere y'agakiza buri generasiyo yambere yo kumenya yesu abandi baramijwe ijambo ry'imana bakibatwite yewewe abandi bavutse imana yabavuzeho abandi babyeyi babo ntibabapfunyikishije amatabi basomaga bibiriya nimugoroba buri ya mbere yo kwirwanaho umenya imana ukabigendamo buhoro imana iri hareruya reka ndangize ibindi sindi bubivugaho cyane twabyumvise ibintu bitandukanye amaganya kuremererwa n'ivuto bimwe mu bintu bituma amata abaza ataka harimo guhaga cyane kutagira ikintu umuntu akene wari wahura n'umuntu w'umukristo ariko wasuzugwa ibintu by'imana igihe kimwe nicaranye n'umudamu ariko imana izajya ibabarira abantu arambwira ngo aba pasiteri yavuze igifaransa kiryoshye gitomoye aravuga ngo ni bande nimba ari bande do murabyumva ni itsinda ry'abanebwe feneya birenze ubunebwe ni ibintu aho ngo aba tekereza umuntu kubwira ngo icyo azi kuri na we ariko aho ngaho murabyumva nyine ntabwo nacecetse nibutse uburyo ntari umunebwe nibutse uburyo ntaryama nibutse uburyo ntajya ntagendangiza n'ibyo nagombaga gukora kuko biba ari byinshi kwa pasiteri ngo ni bande de feneya wari wahura n'umuntu wahaze agasuzugura ibintu by'imana ari umukristo ntabwo aba ari umupagani, aba afite urusengero nk'uko murufite ariko ivutu guhaga kutagira ikintu gusa nkaho reka mvuge ngo ni ugusa nkaho ko nta muntu uramutse udafite icyo akeneye gusa nkaho nta kintu ukennye ntibishobora gutuma itabaza ryaka kuko ntuwukeneye imana erega abakeneye imana ni abantu bayishingikirizaho ivuto no guhaga rero iyo umuntu atabaye maso bimutera kuvuga ngo imana ni iki hakuma musenga mwazanye ibintu by'ubuturage byo kwiyiriza ngo ibintu byo kwiyiriza ngo ni ibintu by'ubuturage ngo ntimukajye mukabya twari twakabya se. muzi ko yasuya tubiri ngo tuzakora ibirenze ibyo yakoze ngo kuko jya kwa data ubu twakabije se twakoze iki wakabizanyije iki habaye iki hakize bangayi n'igihe iki cyakoretsi ibyaha biruzuye utubari turuzuye twakabije iki ariko guhaga bituma umuntu atagira Imana umwanya kubera ko mwebwe nuko nta kazi mugira ubu ngo nta kazi tugira yemye ngo kuko nta kazi mugira ngo niyo mpamvu mubona umwanya wo gusenga akazi ukarusha daniyeli yari umukuru w'intara ngo hafi ijana na makumyabiri ibihugu binini igihugu gikomeye ariko yakomeje gusenga nkuko yari asanzwe asenga no guhaga ko tutaziranye cyane ariko harimo abagore benshi muri uyu mujyi beza nsanzwe mbonerano rinasanze bose bibera hano hareruya ariko ivutu no guhaga ntibishobora gutuma itabaza ryaka kuko itabaza ryatswa ni iki ryatwa n'ubumana muri twebwe kirisitu yari ivugiye ngo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo arongera avuga ngo niwe mucyo umukurikira ntazagenda mu bwijima uyu mucyo tuvuga ni ritabaza ryaka ntabwo ari itabaza ryatswa n'amafaranga yanjye yiyongereye nta nubwo ari itabaza ryatswa nuko n'abambaye agakanzu kameze gutya ni itabaza nk'ura kuri kiriso n'ibihebana n'imana ntabwo ari itabaza ryatswa n'amafaranga amafaranga akora ibintu byiza yemwe. akora byiza ibyo murabizi simba ibarusha ariko iri tabaza tuvuga ni itabaza rikonekise n'uhagarariye amatabaza yose hareruya ngo nitumukuri cyane tuzagenda mu mwijima ukundi ariko guhaga gukora ugahirwa byakwiye abantu mu nsengero abantu babibura uyu mwanya hari umwanya ugeramo mu kazi haba muri leta haba ari hehe ugahita wumva urusengero wari urenze ubu hano ngo baraharenze mureko nari heza ubu hari abantu babarenze badashaka kwicara kuri izo ntebe zanyuze ibiti abarenze ibi rero bijya bituma imana idutinze ahantu hamwe na hamwe ngo ibanze iducuri kavuga ati ufite miliyoni imwe yonyine abantu ntibamubone'' ''orutanse wa cumi ntabwo ibihumbi magana atanu ese nagira miliyoni icumi ese nagira ijana'' noneho ngahera ku bihumbi magana abiri bikanga kwiyongera kuko imana yifuza ko ubuzima bwange buzakomeza kuhesha icyubahiro ikanhinza ngo inkore mu murimo inkore mu murimu ngasibira ngasibira umuntu wahaze ntakenera imana ntashobora kubita abaza aryaka kuko iyo ashatse kwaka yakisha amafaranga yakisha ibyo yashoboye araza akabategeka hano kuko wari watanze menshi hareru ayiwe akabategeka adafite umuhamagaro akabategeka ntacyo yavuganye n'imana ariko yatanze amafaranga menshi murimo mwubaka ntakeneye imana ntashingiye ku mana ivuta no guhaga ntashobora kubitabaza ryaka imana izakurinde guhura na mwe na bo basuzugura ibyimana gusinda reka ndangirize kuri iki ndarangije noneho nyakurangiza gusinda njye mbishyiramo ibirangaza byose ngishyira mu bintu byose byose bizanye uburangari kuko n'irimo yatubwiraga abakobwa b’i rwanda benshi bari mu bupfapfa gusinda ni ibirangaza byose ni ugukunda kuryoshya birenze urugero kuryoshya murabyumva ni ugukunda ambiyanse ni ugukunda kuryoshya birenze urugero kuryoshya turabyemerewe noheli nizije n'ubunani muze muze ku mazi rwose by'igisenyi simba uko ijya dubayi bijyanye n'umufuka wawe kungana rwose ariko kuryoshya birenze igipimo ntushobora kubitabaza ryaka ni gute umuntu yaryoshya muri wikendi nk'uko ngira akaryoshya mu yindi abantu barimo barimbuka bigenda bite ni gute umuntu yaziriza aryoshya aryoshya buri munsi wahora imbere ya buroshete ni nk'uko muri wikendi wasohotse uri muri sawuna tukarebwa dufite ubundi buzima nyuma y'ubu abantu bemereraye kuryoshya no gukomeza kuryoshya ni abantu batamenya amakuru ko nyuma y’ubuzima hari ubundi ni abantu badafite amakuru ko gutegura buriya buzima ari muri none ni abantu badafite amakuru ko iyo umuntu apfuye atakijijwe aba arimbutse burundu niko utabamo umwana w'imana uri umukilisi uri mu rusengero nkuru ukaryoshya birengeje urugero mwana itugirira ubundi ntushobora kubita abaza ryaka ukunda kuryoshya cyane birenze igipimo ese nibo ndabaturagisha mbabuze kwikunda no gukunda ubuzima bukunde pe dore ko butanahoraho ejo bundi uzasaza ku bitemo agakandara nk'ukumba nagera ngo ugashyiraho kabura aho gafata imbere n'inyuma bye kuba bisa kandi warahoze uteye neza iminkanya riraza nubwo wayiterura ukibagisha iranga ikaza ryoshya bigishoboka ariko ryoshya wibuka ko nyuma y’ubuzima hari ubundi hareruya uko umuntu n'imyaka ye igira imbere ni arushaho kwikunda kubo tubyumba kimwe hareruye hareruya gusinda no gukunda ibiryoshye kurusha uko ukunda imana nta muntu ushobora guhinduka itabaza ryaka akunda ibiryoshye kurusha uko akunda imana bibiri rero bivuga reka ndangiza yohana wa mbere rwandiko rw' imbere rwawe na kabiri cumi na gatanu ngo ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi umuntu ntakunde iby'isi gukunda data wa twese ni kuba kuri muri we ni ibintu bibiri bitajya bihurira hamwe hari umuntu unyumvise gukunda iby'isi birenze urugero ntibijya bihurira hamwe no gukunda data wa twese kimwe gisunika ikindi iyo data twese ntirushijeho kumukunda urukundo rw'ibyisi rugenda rugabanuka muri ngewe iyo gukunda ibyisi bibaye byinshi bisunika urukundo nkunda data niko bimeze abagore hareruya turacyakundana hareruya abakunda kuryoshya hareruya ryoroshya ariko mu rugero niba koko niba koko iyi topika wumva hari ahantu igukoze yewe nanone cyane niba koko wumva hari ahantu igukoze ryoshya ariko uryoshye mu rugero bimwe muri perezide z'isi mu bintu bitunezeza harimo kurya no kwambara no gutembera ariko paul yaravuze ngo atwaza umubiri we akoresha umubiri we uburetwa kugira ngo namara kubwiriza abandi adasigara atemewe hari iminsi yo kuva mu birori kandi ubikunze nta muntu udakunda ibirori nta muntu udakunda kwicara ku mazi ngo ashyire ibirenge mu mazi cyangwa mu mucanga agenda yakuyemo inkweto muzwi nka biba biryoshye twihinduye abana batoya uwasha ko kambara ikabutura biba biryoshye ariko ntabwo wabihoramo kuko urukundo rw'igitsina usunika urukundo dukunda data urukundo dukunda data rero ruba rwinshi turyoshya kuko biri ngombwa ariko bitari ibintu byategetse ubuzima bwawe reka mvuge n'iki niba ushaka mu nkunde nako muzankunda ni hantu ndahita ndangiza ni gute umuntu aryoherwa mu materaniro yo ku cyumweru akaryoherwa no mu gisope cyo kuwa gatanu akaryoherwa gisope murakizi ibyo bintu bivanga biti mu gisope si icyaha ntiyewe no kujya muri buwate si icyaha ariko abashaka guhinduka amatabazi yaka barenze urwego rwo kwikuraho ibyaha gusa bikuraho ibintu byose bitagira umumaro power urabona ngo byose ndabyemerewe ariko siko ko byose bigira gute ntigirire umumaro hareruya niba ukiryoherwa mu gisopi n'ibindi bisa nabyo abangiri kandi yesi ashimwe nange ndiwe ni mu nkange hareruya niba ukiryoherwa hariya ukongera ukaryoherwa buri wa gatanu uriyongeza nakubanza bita ku wa gatanu gusa mbere no ku wa kane hari ukongera ukiyongeza ukongera ukiyongeza guze icyo bisiga bigukoze bisiga bigukamuye pasitaro sayisele ahagaragara ko ariko ujya vuga atarikubirira biriya bintu avuga ntibiki ikibazo cya pasitaro sayisele nibyo avuga ikibazo nibyo wahaye umwanya mu buzima bwawe wabihaye umwanya birapakiye ijambo ry'imana ryabuze aho rimenera imana yacu ihabwa icyubahiro gukunda ibiryoshya byinshi ni icyago cyo mu minsi y'imberuka paul yabibwiye timoteyo mu rwanda ikorera kabiri gatatu kane aba bantu bo mu gihe cya nyuma bamwe bazaba bagambana ibyigenge bikakaza bakunda ibibanezeza aho gukunda imana buriya gukunda ibinezeza ku kigero kirenze ni icyago cy'iminsi y'imperuka ntabwo ari ikintu cyiza ntabwo ari ibintu wihimbiye nkuvuga ngo ngewe buriya nungu nkunda filime ngo ndahire kuva nimugoroba kugeza mu gitondo ngo nkareba amaseriba ukankeraho ariko nushobora kumva ijambo ry'imana ringana n'iyo filime warebye njya mva nguhu ruhushya niba ushobora kureba amaseri amasaha icumi ubwo soma na bibiri amasaha icumi ibintu bibaransa siko bimeze niba rero udashoboye gusoma bibiri amasaha icumi na seri y'igabanya si ugukunda amaseri nta n'ubwo ari no gukunda umupira imipira irimo ni irwanya ivuga aho abasaza bacu hareruruya aho bari hirya no hino si ikibazo mbashiti y'imana si ikibazo cyo kubireba ariko se bifite baranse ufite ibindi bintu bidiriwisha ubisukwamo by'ijambo ry'imana ntabwo ari ibintu twihimbiye kubona enteritayimenti iri ku rwego rwo hejuru niba ngo ni ibintu abantu bihimbirara ni ibi ngibi byo mu gihe cya nyuma mu gihe cya nyuma abantu bazaba bakunda ibibanezeza ho gukunda imana ni ukuvuga ngo ibinezeza biraturyohe mu gihe cya nyuma ntushobora ushobora kubita ryaka gukunda ibikunezeza ari byinshi muri wowe umwamiyesa abaho umugisha reka dusengera ikintu kimwe tugiye gutura yesu imitwaro yacu kuko tugomba kuba amatabaza yaka yesi afite imbaraga zo gutwaza ubupfakazi afite imbaraga zo gutwaza ubukene afite imbaraga zo gutwaza ubupfubyi afite imbaraga zo gutwaza ibintu byose byavunnye umutima wawe muri anyu mva shiti z'imana imirimo iyo mw'isi nasanzwe iteye ubwo aho mbere umupasitari ntega amatwi abantu nasanze kuba udafite Yesu wuzuye ni ukuri ko Imana abantu bazasana bagenda bivugisha mu muhanda iyi si ifite ibyago n'amakuru iyi si irababaza iyi si irababaza umubyeyi aba yiboneye umwana mwana akaba mwiza wajya kumva ngo habaye impanuka iyi siratubabaza gusa se bamwe uyu mudamu bapfa bari inyuma y'ukwezi akora ashakanye n'umugabo we iyi sirababaza nta hantu twayihisha uretse kubihahira akabidutwaza ntabwo mbikubwira ngo ukena ku mugongo ufite ibintu byakubabaje ariko dufite ubu tubitura muri ka dusengeri ka duhangurukaho gatoya dusenge twakira abakozi b'impano umwami yasaba mbera umugisha hareruya ujye gusenga mu magambo yawe hanyuma hamagara umukozi w'imana adusengere bimuture tangira uzamuririjwe buhoro umuture imirimo yawe abagabo n'abagore bari bari muri egiputa ngo bananijwe kwizera ibyo munsi yavuze imana yamubwiye ngo bananijwe kumwizera n'amaganya yazanywe n'ubu leta uwa yabashyizeho abigishwa ba yesu umugore yarajaga ati yazutse twahuye ngo barabyumva ngo bumve ibyo umugore ababwiye ko bahuye nawe kandi yazutse ngo banga kubyemera amaganya ntashobora gutumurika uzahora wihugiyeho uzahora utejwe agahinda n'abo bana urujya rutejwe agahinda n'uwo mugabo urujya rutejwe agahinda n'ubuzima bwawe uhora ni ikintu cyenda kumera nk'ubunebwe bwo gusenga uhera ahantu hamwe kuko ibikuriza ni byinshi n'ibikurusha ni byinshi ariko uyu mugore bamurike tubimuzanire tumuzanira amaganya yacu yose ngo kuko yita kuri twe icya mugasohoka hano hantu uruhutse icya mugasohoka hano hano umuzaniye agutwaje imiruho yawe ajya udutwaza wa mugore wo hana umutungo bwiza bwanditswe naruhu igice cya kabiri ngo yapfake aya amaze imyaka irindwi yonyine nibaza ko nta kintu kibi ku mugore nko gupfakara kuko hariho n'ibindi byinshi ariko yapfa akahindwamo z'imyaka irindwi yonyine n'umugabo ntibatubwire iby'abana ashobora kuba atari yabyaye ntabwo tubizi ariko bibiri birambwira ngo yahoraga mu nzu y'imana aramye imana ngo asenga ku manywa na ninjoro itabaza ry'umugore ryarakomeje ririra karindwi ahinduka umukecuru w'imyaka mirongo inani n'a itabaza ritazimijwe n'ubupfakazi ngo aramye imana ahimbaze imana kandi yari afite umwuka wera muri we nyamara mwuka wera yari ataraza. umwana Yesu bamuzanye mu rusengero aramumenya yari afite umunezero wasumbye ubupfakazi afite umunezero wasibanganyije gupfumbatana n'umugabo imyaka irindwi yonyine yesu yagutwaza icyo ngicyo cyaha. yakigutwaza kandi uyu munsi uyu munsi uyu munsi yagutwaza imibabaro yawe kugira ngo wirinde itabaza ryaka bimuhe mubwire ngo bya ntibituma amurika njya guhaguruka gukora nkabyibuka satana bihoza mu bitekerezo byanjye ntibituma ashobora gutekereza ijambo ry'imana ntibituma ashobora no kuryemera numva imana yari numva imana inyanga nyamara icyatumye ese ajya kumusaraba nurukunda imana ya ariko nta hantu rwicara kuko nanzwi igihe kirekire urukundo rw'imana rwabuzeho rwicareka tuzamure amajwi yacu dusenge data tuguhaye icyubahiro dusutse imitima yacu imbere yawe dufatanyije nk'abakobwa bawe bimwe biravugika ibindi ntibivugika ibindi dushobora kubiganiriza inshuti ibindi ntitwabona naho tubihera bimwe ni ibya kera tukikoreye ibindi nibyo duhagazemo muri none turabikuzaniye ntuzane imvune z'umutima mu byakuzanye mu byo wasigiwe harimo gukiza imvune zo mu mutima harimo kudutwaza waratinyutse uravuga mu ijambo ryabo ngo uyemwe abarushye n'abaremereye n'imusanga ndabaruhura niwe wenyine witeje abantu barushye niwe wenyine wahamagaye abantu barushye ndasenze mwame muri iki giterane hano muri madazi yuniyoni ngo twese duture imiruho yose iyo dukenyereho tukayisekeraho nasanze sanze utajya usaba abantu kwigirisha no kwisetsa badasetse kuko ufite imbaraga zo gutanga umunezero wo mu mutima ntujye usaba abantu guhanagura amarira kandi bakirira ahubwo ufite imbaraga zihanagura amarira ufite imbaraga zitwaza abantu ufite imbaraga ziruhura abantu ufite imbaraga zo gutuma tujya hejuru y'imiyaga ye yose ni miraba yose bibariza mwami hari ibyo ufite ubushobozi bwo gukemura ushatse wabikemura noneho nta mukanya ko guhumbya no guhumbura kuko urabishoboye harimo ibitagisuba inyuma mwami nko gupfusha abacu n'ibindi byose byatuba iyo inyuma ariko nasanze ufite imbaraga zo kubyikorera ukabidutwaza tukabaho nk'abatarigeze baba muri ayo mateka matekeneyaguhora ku ngoma ibyo byose ndabiguhaye ndagushimira ko twese utuzi mu mazina yacu nta mukobwa n'umwe witiranya n'undi hano hantu ijambo ryarabwiye ngo nubu ubasha kubara imisatsi yo ku mitwe yacu niba ubasha kubara imisatsi yo ku mitwe ubasha kumenya uko arara ubasha kumenya amarira asuka ku musego we ubasha kumenya uko agenda yivugisha iyo ari mu nzira ubasha kumenya byose byose nta na kimwe uhishwa reka uyu mugoroba utubera umugoroba wo guturwa nawe utubera umugoroba wo kwakira icyu uri uko kidashira nka misifu itugwa kubivuga hari ikiruhuko cy'iteka washyize mu mutima wanjye hari ikiruhuko wahaye abera benshi barabihamya hari abagore benshi wari uhuye hari abakobwa benshi wari uhuye dukwiriye kuba amatabaza yaka ariko ibi bintu biradutwikira bigatuma ubuzima bwacu budahesha imana nticyubahira turabiguhaye tubisize ku birenge byabo kandi turakwizeye ni mu na bya wese udusenze amenyo abandi bahamugeje